Yes, turi kuri Kigali Pele Stadium, harangiye umukino ekipe ya Rayon Sport yanganyagamo n'ikipe ya Police Football Club 0-0. Ni umukino navuga ngo wari ufunguye ku mpande zombi, ariko ndi kumwe na mushiki wacu Marayika, ni umwe mu bakunzi ba Rayon Sport. Ndatangira nkubaza, Marayika, umukino wawubonye uti? Wari uri kuyihe karibu? Okay, umukino nawubonye neza cyane, ko buriya iyo umuntu aje kuri stade aba yiteguye gutsinda, gutsindwa no kunganya. Ibyo bintu bitatu ugomba kubuza ukuza ubizi iyo uri umusiporutifu, ariko utari umusiporutifu nyine ntabwo wabimenya. Ariko ibyo bintu bitatu ugomba kuza ubyiteguye. Kandi ikipe yanjye yakinnye neza. Yego, ariko mu mikino navuga ngo iheruka, Polisi yaje itari nziza. Mu mikino 8 y'umutoza Ben Musa Abderrasattar, yari amaze gukina imikino 8 nta ntsinzi n'iyi n'imwe afite. Uyu ubaye umukino wa Mbese ubwo 9. yayibonye? Ubaye umukino wa 9 adatsinda. Nawe rero urasetsa. Ngo yaramaze gukina imikino 8 ngo ntatsinda, none se ubu ubwo yayibonye? Yanganyije nabo. None se sibyo mba Abakunzi nkubwira ba Rayon Sport, mwaje gukina mwumva mumeze mute? Twebwe twaje nta kibazo dufite, tuzi ko turi butsinde. Nubwo abakinnyi bacu bamwe bari bigumuye kubera nimba ari uriya mutoza nawe wabagiye mu matwi n'icyo uriya nawe wagira ngo ni agasenge. Ngiye kujya mugira ku masengesho mbere yo kuza kuri match cyangwa mbere ya match ikomeye. Ariko wabonye ko abakinnyi bacu bameze neza n'abatakinnye, ariko abari barimo ntako batagize. Ariko Nashaka kukubaza, hari abakinnyi bane ngira ngo ekipe ya Rayon Sport itari ifite, barimo Yannick Bangala Litombo, barimo Ramazani Chimanga, Aziz Dao. Kubura abo bakinnyi muri squad yanyu ntibakine, mubona hari ingaruka bishobora kuba byagize? Ingaruka ntabwo zabura, kuko bariya ni abakinnyi bakomeye ba Rayon Sport. Ingaruka ntizabura, ariko nyine n'ubu na ariko n'abari barimo bagerageje kuziba icyo cyuho, bakinnye pe. Njye ntacyo nashinze ikipe yanjye, yakinnye neza. Nyine ni kwa kundi byanga, iyo byanze biba byanze. Yego, ubona ari ekipe yarushije indi, Marayi? Ni Rayon ni Polisi? Tubwire wowe, ndabizi uri umunyamupira, ntabwo uzanamo iby'ubufana cyane. Iyo ikipe yakurushije urabyemera, iyo wayirushije urabivuga. Oya, Nabyo. Polisi ntabwo yandushije. Polisi nayirushije, ahubwo mbura amahirwe. Polisi nayatatse, ndayataka. Wabonye nuza imipira Faringanya. Imipira Faringanya yateye. Wabonye uriya muvandimwe, uriya wari waravunitse? Nuza. Ntacyo, wasanga ubu ngubu ari gufutura, niyo mpamvu tumwibagiwe. Asman Ndikumana. Yes. Ariko ni ukuvuga kandi nta n'imyitozo ya nyuma yakoze. Ndabeshya? Ubwo rero ni ukuvuga ngo ikipe yanjye ntacyo nyishinza mwana, ahubwo ni ukuvuga ngo iyi retour, iyi Polisi nyitege. Yego, ariko nanone Marayika, hari navuga ngo saga yabaye mu mukino uheruka mukina n'ikipe ya Etincelle, mutaha muvanwa mu modoka. Ngira ngo video yagiye isirikira ahantu bose barayibonye. Byagenze bute bundi? Bisobanura abakunzi ba Rwanda Magazine badukurikiye bumve ngo hari habaye iki, byagenze bite? Okay muvandimwe, reka ibyo bintu tubishyireho n'umucyo, binarangire, bive mu nzira. Ni ukuvuga ngo twebwe APR yari yakinnye kuwa gatandatu. Ku cyumweru. Oya. Kuwa gatandatu. APR yakinnye kuwa gatandatu. Rayon Sport ikina ku cyumweru. Abafana ba Rayon Sport twagiye kuwa gatanu, tujya kwirebera match bisanzwe. Abafana ba Rayon n'aba APR bamwe twarajyanye, abandi baza kuwa gatandatu, tujya kureba match ya APR na Marine. Tuvayo turararana ahantu hamwe, sinshatse kuhavuga izina, ntabwo ndi kuhamamaza. Ni ukuvuga ngo rero twebwe mu gutaha twagiye gutega imodoka muri gare, biba ngombwa ko twese tugendera hamwe, kuko bari abafana ba APR n'abari twinjira mu modoka imwe pe, turicarana, tugenda tuganira, icyo umwe afite agasangira n'undi. Biriya bintu by'amagambo nagiye numva Nyagasazi yagiye avuga ngo twe twasinze, nta muntu wari wasinze. Wagasinda wasinda mu gitondo. None hagiye kandi no kuvuga ngo twe twanyeye mu modoka. Ese muvandi, nawe kuri umuntu w'umugabo, twakoze urugendo tujya Tanzania, Dar es Salaam, tujya gukina na Singida. Ndibaza urugendo rw'iminsi 3 ntitwanyaye mu modoka? Ntabwo abafana ba Rayon Sport turindise byo gukora ibyo ngibyo. Ubu twabonye ko kuva i Rubavu tuzi Kugera nanga Kigali. aribo tujya kunyara mu modoka, ibyo bintu ntabwo byabaho. Turi abantu biyubashye, ndi umukobwa mwiza wiyubashye, ibyo bintu sinanabikora. Kandi ubwiye n'umushoferi ntabwo yakwanga guhagarara. Icyo kintu tugishyireho umucyo. Ubona iyo Ahubwo critique yatewe n'iki? Critique ikintu cyayiteye ngiki: hari umutipe ushinzwe nyine abagenda ukata amatike. We ni umufana, arenze no kuba umufana, ameze nka urabona Tanzania hari Simba na Yanga. Abafana ba Simba na Yanga niyo bahuriye mu nzira bararwana no mu kabari. We rero ameze nkabo. Yatunguwe no kubona turi kumwe twese. Aravuga ati: "Aba bantu bicaranye gute?" Ubu ubwe yaraje yifatira icyemezo, aravuga ati: "Iyi modoka ntabwo ari iya Rayon, ibi bireyo byose biri inyuma nibihaguruke bigende." Abasohora atyo? Cyane rwose. Turamwihorera tugira ngo byarangiye. Tugeze ahantu abonye abapolisi araparika, aragenda, arababwira ati: "Aba bareyo banzengereje." Kandi ni ukuri kw'Imana, ziriya modoka ziba zirimo kamera, icyaberamo cyose, cyaba kibi cyaba cyiza, wakibona. Nta kosa twigeze dukora. Abapolisi baraje baravuga ati, nk'uko yavuze ati: "Uyu n'uyu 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 nimuhaguruke." Twarahagurutse n'umutima mwiza, turasohoka, tuva ahantu yaradusize, ntabwo tuhazi, ni ahantu ngo bita mu Gataraga. Turahasigara, inzego z'umutekano ziducunga umutekano. Paka tubonye indi modoka itugarura. Ibyo rero byo gusebanya n'iki nta byacitse, kandi iyo kampani wenda yadutwaye abo mwagatukisha bose. Ni nk'uko waba ufite umukozi mu rugo, yakora ikosa bakaza bakareba nyir'urugo, ariko uwo mukozi wanamwirukana ugashaka undi. Ubwo rero ni ukuvuga ngo yazanye ubufana si ubu navuga ngo iki ni ubufana, ntabwo ari ubunyamwuga, ntabwo ari ubusiporutifu, yazanye ubugome muri make. Aba aradushotse rero. Nyiragasazi nawe aba abigendeyeho, izina ni ryo muntu wese, namurenganya, aba yinywereye n'ibiremereye, ibyo ni akazi ke. Ariko nta mutima mubi, nta gikuba cyacitse, nta warwanye, nta wagize ikibazo. Aho twasigaye twagarutse amahoro. Yego, ubona iyo fanatisme nk'iyo, ugasanga abantu bakora mu nzego runaka barafana cyane bikarenga ubunyamwuga, ubona bidacitse bishobora kugira ingaruka byateza mu mupira w'amaguru mu Rwanda? Ingaruka zabaho nyinshi ndetse. Nk'urugero, uwo muntu yarafanaga, urumva yaje adushitinga nk'abariya, aramutse nk'aho yadusize, iyo aba ari umuntu nyine ufite umutima, ntabwo aba yarudutaye hariya hantu muri iriya shyamba. Ariko we urumva nta bumuntu afite. Rero ni ukuvuga ngo wenda abantu baba bari hafi yabo cyangwa b'abasiporutifu bamenye ko football ihuza abantu kugira ngo twishime. Mwana, twababaye igihe kinini, tuba dukeneye kwishima. Twese turi Abanyarwanda, nta kuntu wabona umuntu ngo umutandukanye n'undi. None se ngewe Nyiragasazi ko twararanye, icyo kibazo cyabaye se Bucura yanze kwishyura, ko namwoherereje 4000, nkavuga ati aho kugira ngo usohore umufana, kandi yari umufana wa APR, nakwishyure tugende. Ariko bo babigira intambara, sinzi ikibazo bafite, ariko ntabwo ari byiza. Yego Marayi, reka tugushimire kuri icyo kintu cyabaye. Ariko dusoza, ekipe ya Polisi murakina mu cyumweru gitaha umukino wo kwishyura muri 1/4. Ndayinyabika 3-0. Nibyo none nendaga kukubaza, ni bitatu? Ni bitatu, ndi buyinyabika hano. Nayigiriye impuhwe, abakinnyi banjye bakimeze nabi, tutariyorganiza n'iki, bivumbuye, ariko retour banyitege. Reka tugushimire cyane. Asante sana, nanjye ndabakunda. Rwanda Magazine hejuru, turabemera. Asante. Asante sana. Hakimu, munganyije na ekipe ya Polisi 0-0. Ni umukino navuga ngo nk'abakunzi ba Rayon Sport mwabonye muti ubasigiye image? Ikintu cya mbere mbanje gushimira abakunzi ba Rayon Sport nk'ibisanzwe bitabiriye. Uwo ni umuco wacu. Bo ariko uburyo uyu mukino nkubonye, ni umukino watangiye ikipe zigana, zigenda zikina umupira uri hagati utuje, ariko wabonye ko Rayon Sport uko iminota yagiye izamuka, abakinnyi bagiye nk'abakinnyi bakuru ba Rayon Sport bakiniye ikipe nkuru bagiye bikamata, bakagenda bazamura urwego rwo hejuru, nubwo hari ibintu nyine tutagiye twishimira bitagenze neza, umusifuzi amakosa amwe n'amwe yagiye adukasa, ariko yari umukino mwiza cyane. Bo ndatekereza ko nubwo twanganyije 0-0, ndatekereza ko mu mukino wo kwishyura Polisi tuzatsinda ibitego 3. Yego, nahita nibaza, hari navuga ngo action mutishimiye nk'abakunzi ba Rayon Sport. Igice cya mbere kirangiye hari koroneri mwari mubonye, umusifuzi asoza igice cya mbere mutayiteye. Ngira ngo nabonye mwiramanta cyane, ni ibintu bishobora kuba byabakomye mu nkokora. Mbo ibyo bintu nk'abakunzi ba Rayon Sport byatubabaje. N'umuntu wese yabonye uzi siporo yisobanukiwe cyane, iriya misifure ntago yariyo. Iriya kona yabaye kandi iba iminota itararangira, hakiri amasegonda makeya. Natwe nubwo tutaba turi abasifuzi, ariko isaha tuba tuzifite, tuba tuzirebaho, tureba ngo match igeze hano, ngo bimeze gutya na gutya. Ariko nyine byagenze kuri umusifuzi yadukashije. Ndatekereza ko match yo kwishyura ntabwo ari uzayisifura, azadunda undi musifuzi ubisobanukiwe utari uriya. Ndatekereza ko match yo kwishyura azaba ari nka finali mbega kuri twebwe, turayitsinda ibitego 3 tugere mu kindi cyiciro gikurikiraho. Yego, ingamba ni izihe? Dusoza, ingamba ni izihe mu mukino ukurikiraho? Murakina na ekipe ya Polisi mu mukino wo kwishyura wa 1/4, mufite izihe ngamba? Mbo ingamba dufite, mbo ubuyobozi bwacu ndatekereza ko ubuyobozi, abatoza babonye ahantu wenda impamvu tutarunze intsinzi, babonye ahantu byapfiriye, bagiye kugenda bakora imyitozo, mbo bakosore ibintu bitari birimo bigenda neza. Ariko icyizere nk'abakunzi ba Rayon Sport twatatiriye ko tutazigera duhemukira ikipe yacu, tuzayiba inyuma mu bibi no mu byiza uko bimeze kose. Mbo ingamba twebwe dufite ni uko Polisi turi buyisezerere ku bitego 3-0. Arugira inama umutoza, ubaye ugira inama umutoza wamubwira gukora iki kugira ngo atsinde Polisi? Umutoza inama namugira, mbo nareke ibintu ntazi, ntamenye ibyo aba atekereza we ubwiwe. Mbega ngiyo ndebye umutoza uburyo apanga abakinnyi, wagira ngo abafite abandi bantu babamupangira utari we, kuko sinumva uburyo ufata umukinnyi rimwe umushyize muri match umubanjemo, wo mugiriye icyizere, indi match ntumubanjemo, indi match umubanjemo. Urumva nkatwe b'abafana b'abakunzi ba Rayon Sport ntabwo tumenya ngo uyu mukinnyi ngo ninde ubanzamo, ngo 11 ni bande, ntabwo tubamenya. Ko nk'umutoza ikintu ari bukora, we nagende yige. Abatoza ni abatoza babiri, ni Romami n'uriya mutoza Bruno Ferry. Bagende bakorere hamwe, bungurane ibitekerezo, bavuge ati 11 bacu naba, bagende bategure ikipe neza, kuko ikipe yacu ntabwo, abakinnyi bacu ntabwo boroshye, abakinnyi bacu barakomeye, kuko nibashyira hamwe nk'abatoza bakapanga ibintu neza, Polisi turayisezera kandi n'indi mikino yose turayitsinda. Yego, reka tugushimire cyane, Kim. Murakoze cyane.